Bite sha? Ni byiza. Ni byiza. Bakwita ngo iki se? Yitwa Sentama. Uretse Imana yonyine niyo ishobora gucura urubanza. Ariko kandi Abanyarwanda baciye umugani ngo muri babiri baburana umwe aba yigiza nkana. Abanyarwanda benshi bakomeje gutera impaka zimwe za ngo turwane, bibaza bati: "Ninde uyoboye sinema mu Rwanda?" Bamwe bati: "Ni Bijiyobija Gregoire," abandi bati: "Ni Sentama Eric," abandi bati: "Ni Nsabimana Eric." Ariko se mu by'ukuri ukuri gushingiye hehe? Byagenze bite kugira ngo uyu mwana utazi Kigali, umwana uvuka mu cyaro, Sentama Eric, yisange ku rutonde rw'aba batatu, yisange ku bantu bari guterwaho impaka muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda mu mwaka wa 2024? Murakaza neza, reka tumuvugeho musobanukirwe. Ese shuri uzabasha kwita ku nshingano z'urugo mu gihe nzaba ntahari? Chéri, aho utari ndahari, uzabyitaho rwose kawanjye. Ikintu cyangwa Ubwo hari kuwa gatandatu mu masaha ya nimugoroba, mvuye mu kazi, nageze mu rugo muri salon iwanjye, ndicara natsa televiziyo. Mu kwatsa televiziyo nari ngamije kugira ngo ndebe amakuru y'iwa caracara kuri iyo miyoboro yose yo mu Rwanda. Ubwo natsaga televiziyo nahise ngwa ku gitangazamakuru gikomeye mu Rwanda, maze nsanga kiriho uyu muhungu witwa Sentama ndetse ari kumwe na team ye. Ibyo namwumviseho byahise bintera gusura YouTube channel ye yitwa Sentama Show, kugira ngo ngereho ndebe ibikorwa akora koko, ndebe ko ari iby'ukuri. Kukugeraho gusa ntibyari bihagije, narebye videwo ze zose maze koko ndumirwa. Uyu Sentama Eric byahise bintera gukora ubushakashatsi kuri we ngo menye ngo ni muntu ki. Ibyo narabikoze. Murabizi ko mba ndi kugenda mu bice bitandukanye by'igihugu, ndi kugenda ndeba impano zitandukanye, ndi kugenda ndeba abantu bafite ibikorwa biruta iby'abandi. So niyo mpamvu muri aka kanya nicaranye na team ngari, baraje mu kanya gato batwibwira. Turaza guhera ku ruhande rw'ibumoso cyane ku mpera, ku musore wambaye imyenda y'ubururu gusa, atwibwire. Turagaruka gutya, ubundi nitugera aha ngaha ndakubwira ngo kuvuga no gutaruka, duhite tujya kuri uru ruhande twagiye. Ufashe imodoka ukerekeza mu ntara y'Iburasirazuba, mu karere ka Ngoma, mu murenge wa Karembo, ushobora kugera kuri uyu musore. Gusa igitangaje ni ukuntu ibikorwa bye byamaze kujagajaga u Rwanda rwose ndetse n'umujyi wa Kigali muri rusange, ariko we uyu musore akaba atazi muri Kigali ngo hasa hate. Uyu musore ni muntu ki? Tumusura yatubwiye ko yigeze kugera muri Kigali inshuro imwe rukumbi, ariko nabwo yageze ari nijoro, ari mu modoka, atabasha kureba hanze ngo amenye ngo ahageze ni kwande. Nuko byamugendekeye. None ni igiki kiri gutuma hafi 1/3 cy'Abanyarwanda bose bari guhurira kuri uyu muyoboro wa Sentama Show, bakareba videwo ubudahumbya, bamara kuzireba bagakora subscribe, abandi bakamwandikira inbox bamubwira icyo yazabakoreraho ubutaha? Ni igiki kiri gutuma Sentama agereranywa n'abasitari bakomeye muri sinema mu Rwanda, abantu benshi bakamujyaho impaka? Ubundi Sentama afite ubuhe budasa? Tabaruka niwe. Amina. Niliniwa. Amina. Niwe. Uwiteka. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. Gumamo. Gumamo. Imbaraga. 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 Umukiza. Akira Yesu umwami wawe. Ubudasa bw'uyu mugabo ni uko filimi ze buri wese azisangamo, waba umukristo cyangwa umupagani, izi filimi ushobora kuzisangamo. Gusa uwarebye iyi filimi, ikintu cyonyine aba asigaje gukora ni ukujya mu rusengero kwihana ibyaha akora, kubera ko ni filimi akenshi zishingiye ku kwigisha abantu kuba bava mu byaha bakagana ijuru, bakagana Uwiteka Imana. Abakinnyi kandi uyu mugabo akoresha nabo ni ba bandi bafite impano zidasanzwe, mbese ni abakinnyi nka we. Ikoranabuhanga akoresha by'umwihariko mu gufata amavidewo nka kamera ndetse n'ibindi bikoresho akoresha mu kurikodinga amajwi ni ibikoresho bigezweho. Mbese ukireba videwo yasohoye uhita wibwiriza gukora subscribe. Si ngombwa ko we yandikaho ngo kora subscribe cyangwa abikubwire. Ukireba videwo ye, inyigisho zirimo, abakinnyi yakoresheje ndetse n'ubwenge buzirimo n'ubudasa n'ubwiza bwa kamera cyangwa se amashusho, uhita wumva wakora subscribe. Nanjye narayikoze. Uyu mugabo abakinnyi akoresha nabo ubwabo baba basekeje. Niyo mpamvu umuntu wese wagerageje kujya kuri Sentama Show akareba filimi zaho, amahitamo aba asigaranye ni ukurira, kwishima cyangwa se kugira ubwoba. Nyine agiye kubahereza subscribe kuri YouTube, muramwizeza azabona iki kuri YouTube channel yanyu, ku muntu ugiye kubikora muri aka kanya? Icyo twamwizeza muri kano kanya. Nta rungu muri Sentama, nta nyota. Sentama irimo ibintu byinshi cyane, bafite ibikorwa byinshi cyane, nta herezo, nta garukiro. Umunsi ku munsi turakora ibyiza kugira ngo twese tubashe kwiga. Gahunda y'iyi timu ya Sentama Show ngo ni ugutuma Umunyarwanda wese ahorana akamwenyu ku munwa, gutuma kandi Umunyarwanda wese yiga, gutuma Umunyarwanda wese ajya mu bwami bw'ijuru, dore ko ngo harimo inyigisho zishobora gutuma umuntu adashobora gukora icyaha aramutse yazirebye akazitondera. Ndabashimiye, nitwa Eric Radu. Twavugaga kuri uyu mugabo ufite ubudasa budasanzwe, Sentama. Ciao ciao.